Yes, meze mute, meze mute? Nk'uko rero mubibona, iyi ni inzu ishakamo makeya, ishakamo makeya ataha kabisa, nyirayo yifitiye, arishakira amafaranga, ishakamo miliyoni 3 zonyine. Iyi ngiyi nayo urabona ni iy'ubucuruzi, ifite imiryango itatu, irashakamo make rwose, urabona iri ku muhanda rwose nta kibazo. Ishakamo miliyoni 4.5 yonyine. Iyi ngiyi nayo urabona ko ikoze neza nta kibazo, irashakamo 7. Urabona ko ifite igipangu, irakorotiriye ahantu hose imeze neza, 7 zonyine. Nimero murayisanga muri description, uyishaka cyangwa ushaka kubaza amakuru yandi yimbitse nta kibazo, nimero urayibona iri muri description. Iyi ngiyi nayo irashaka miliyoni 10, ngira ngo urayibona iri mu gipangu imeze neza nta kibazo. Ni make cyane rwose kandi nta byo uvuga ngo ni bya bindi byo gupasuraho ngo ibiki, ibyangombwa zifite ibyangombwa, ni ugukora mutation bigahita birangira rwose nta kibazo. Ni make cyane, ni make cyane, zose ziherereye muri Gasabo mu murenge wa Bumbogo. Gasabo, umurenge wa Bumbogo, ugeze Kinyinya, ugeze aho bita mu Birembo ukazamukaho gatoya, ni aho ngaho niho zose ziri, izi nzu zose kabisa, ukazamukaho gatoya hafi utaragera ku murenge wa Bumbogo. Niho izi mari ziri rwose nta kibazo. Iyi ngiyi yo urayibona irashakamo 7, urabona ukuntu ingana rwose, ifite n'ama annexe nta kibazo cyayo. Sawa rero.